Turahaye ikaze inshuti zacu mudahuye mu rugo dukurikirana umunsi ku munsi uyu munsi wa none twongeye kubana namwe ku nzira yo kuri TV ubona ko dufite umushyitsi w'umukozi w'Imana inshuti yacu dukunda reka tumuhe ikaze noneho namwe mumwakire kandi anabibwire mu izina rya Yesu ikaribwe murakoze cyane nitwa Jean Claude Ribanje ndi umukozi w'Imana asengera mu itorero rya ADEPR ndubatse nishimiye kubana namwe Imana iduhane umugisha amen urakoze cyane kubana natwe inshuti zacu ziri impande n'impande hari abakuze n'abatakuzi noneho murakomeza munatuganiriza amagambo y'Imana murakoze cyane reka tubanze dusenge Imana mu izina rya Yesu turasenze kugira ngo ijambo ryawe rigire ububasha bwaryo mubaza kuryumva kandi nanjye ubwanjye ugiye kurivuga niborwe nawe hereza umugisha bazakurikira yicana bose kandi umwanya tugiye kumara tubera umwanya w'umugisha tubisabye Imana mu izina rya Yesu amen bene data rero nk'uko babidusabye reka tuganire ijambo ry'Imana turasoma mu gitabo cy'Itangiriro igice cya mbere turahera ku murongo waho wa gatatu haravuze ngo Imana iravuga iti habeho umucyo umucyo ubaho Imana ibona umucyo ko ari mwiza Imana itandukanya umucyo n'umwijima Imana yita umucyo amanywa umwijima iwita ijoro buragoroba buracya wo n'umunsi wa mbere Imana iravuga iti habeho isanzure hagati y'amazi rigabanya amazi n'andi mazi Imana irema iryo sanzure igabanya amazi yo munsi y'isanzure yayo nayo hejuru yaryo biba bityo Imana yita iryo sanzure ijuru buragoroba buracya wo n'umunsi wa kabiri Imana iravuga iti amazi yo munsi y'ijuru ateranire hamwe ahumutse haboneke biba bityo Imana yita ahumutse ubutaka iteraniro ry'amazi ryita inyanja Imana ibona ko ari byiza Imana iravuga iti ubutaka bumere ubwatsi n'ibimera byose byerere imbuto ku butaka n'ibiti byerere imbuto ku butaka zirimo utubuto twabyo igiti cyose cyera imbuto zikwiriye ubwoko bwacyo biba bityo ubutaka bumera bumeze ubwatsi ibimera byose byera imbuto zikwiriye amoko yabyo n'ibiti byera imbuto zirimo utubuto twabyo zikwiriye amoko yabyo Imana ibona ko ari byiza buragoroba buracya wo n'umunsi wa gatatu dushatse twaba turekeye aho ubwo tukajya muri Matayo igice 8 murongo waho wa 27 haravuze ngo abantu baratangara bati uyu ni muntu ki umuyaga n'inyanja nabyo biramwumvira Imana yacu ihabwa icyubahiro mu mwanya rero dufite hano ndashaka kubabwira ku ijambo rivuga ngo ibyaremwe byose byumvira Imana ibyaremwe byose bifite amatwi yo kumva Imana isi n'ibiyuzuye byose ibiriho ibyo tubona ibiri mu nyanja ibiri mu butaka ibigenza amagurane ibigenza biri ibiti buri kintu cyose kirumva n'ubuhanuzi nzanye kuri buri muntu wese ushobora kuzakurikirana ubutumwa mubwira ngo nta kintu na kimwe kitakumvira Imana yavuze hashobora kubaho gutinda ko ivuga cyangwa ifata umwanzuro w'ikintu ariko iyo yavuze ibintu byose birumva ikintu cyose gifite uko cyahawe kumva nubwo hari ibyo twaba tureba
kuko twebwe abantu dufite uko dutekereza nk'abantu ariko Bibiliya itweretse igihe kiremwa Imana irema kurema bivuze gushyiraho ibitari bihari mu bitekerezo by'Imana niho hari uwo murimo ibitekerezo by'Imana niho hari uwo mushinga nta muntu ubizi nta n'uhari ariko ikintu gikomeye uhereye ku munsi wa mbere Imana irema ugenda kugeza ku munsi wa nyuma Bibiliya itwereka ko buri munsi wose wari ufite ibyawo buri munsi wose wari uriho akazi kihariye Imana iri bukoreho Imana ishimwe cyane ibyo bishatse kuvuga ngo ibyo wagerageje bikanga none burya byakundejo ibyo wasengiye none kubona ntibikunze byakundejo ibyo wasengeye umwaka kubona ntibikunze byakunda muta Imana ishimwe ariyo abantu bamenyera Imana bakajya ngo ikora mu buryo bumwe gusa ariko Imana ikora mu buryo bwayo kandi buri munsi wose ugira ibyawo byihariye Imana ibishimirwe ndagira ngo iyo usobye kino gice cyose nuza kucyumva uraza gusanga ibyaremwe byose iyo Imana yavuga ngo habeho ibi byabaga nk'uko yabivuze niyo mpamvu hari amagambo abiri yasozaga buri munsi ijambo rya mbere ryaravugaga ngo biba bityo donc biba nk'uko Imana yari ibifite mu bitekerezo byayo ijambo rya kabiri riravuga ngo Imana ibona ni byiza ariko ibyo byose aho byari biri tutazi aho byari biri tutazi bifite amatwi byakoresheje igihe Imana yabihamagaraga ngo bibeho hari amatwi byumvishishije ijwi ry'Imana biraza niyo munsi rero n'uyu munsi byakumva Imana ishimwe haleluya haleluya amatwi byumvishishije icyo gihe n'uyu munsi biracyayafite biracyayafite muri nyamaswa zo mu ishyamba zifite uko zumviye Imana ivuze ibiti byo mu ishyamba bifite uko byumva nubwo ururimi rwabyo n'imvugo yabyo utayimenya ariko bifite uko bivugana n'umuremyi wabyo bifite uko bivugana n'umuremyi wabyo ibiri mu mazi aho tutareba mwibuke igihe kimwe Imana ituma Nowa ituma Yona na koko inenewe Yona yigiriye inama nk'umuntu inama yo guhunga Imana ariko Bibiliya iravuga ngo nuko Imana itegeka urufi runini ijambo ry'Imana itubwira mu gitabo cya Yona Imana itegeka urufi runini ntiyarubwira ngo kacanga uwo muntu ugiye kuza haleluya ahubwo irarubwira ngo warufiwe abahanga bamwe bemeza ko iyo fi biratangaje ntabwo wabyumva abahanga bavuga ko iriya fi yamize Yona ingana n'inzovu 20 muri siyanse bavuga ko ikintu kitagira amenyo kigira side mu nda yacyo yikubye inshuro 199 ikigira amenyo bivuze ko Yona ntiyagombaga kumara n'umunota umwe mu nda y'ifi kuko urumva ibigomba kumiriraho ariko ngo Imana itegeka urufi rumi uravuga ngo umumire umubike igihe nzabishakira nzakubwira aho umunjyanira haleluya ni igisobanuro cy'uko
Imana ifite ubushobozi ku bintu byose. Ibintu byose byakumva. Ifi yamize yo niramubika. Imana igihe ikenereye iyona ibwira ifi. Hari amatwi ifi yumvishishije ijwi ry'Imana. Hari amatwi ifi yumvishishije ijwi ry'Imana. Irangije iramujyana nk'uko Imana ibishaka, imudepoza aho Imana ishaka ko yonajya, aho yanze kujya. Sinzi niba hari abantu banyumvise, ndumva mfashijwe. Muri ibintu byose Imana yabitegeka bikishyira mu myanya yabyo, mu myanya yabyo. Hari ibintu turwana no gushyira mu murongo, hari ibintu turwana no gushyira mu mwanya bikwiye kujyamo, bimwe bikatugora ariko Imana yabishatse. Navuze ngo hashobora gutinda igihe cyo gufata umwanzuro kw'Imana. Narimvuze rero ko ibintu byose byakumva, byakumva ijwi ry'Imana. Ubwo burwayi ufite Imana yabutegeka ubu, wajya kwa muganga bakakubwira yuko uri muzima. Iryo deni ufite Imana yaritegeka, rifite amatwi yo kumva. Icyo kigeragezo ufite mu rugo kigukomereye, Imana yagitegeka kikumva. Imana yategeka kikumva. Ikibazo cyose ubona ufite gikomeye cyagusumbye waburi igisubizo, Imana yagitegeka kikumva. Amafaranga yose ari mu mabanki yose y'isi ni amafaranga y'Imana. Imana yabishatse yakoresha n'udatekereza, ikamuha amazina yawe yombi naho utuye na nimero zawe za telefoni akakuzanira. Imana ishimwe. Amazu yose yo mu isi n'ay'Imana. Imana ishatse yaguha inzu utigeze utekereza no mu bwenge bwawe, ukayituramo hakitwa iwawe. Haleluya. Ibintu byose ni iby'Imana n'abantu bayo, n'abantu nabayo, n'ahantu, imigabane yose. Imana ni nyamateka ku bantu n'ahantu n'ibintu. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ku munsi wa mbere iby'Imana yavuze ngo bibeho byabaye bityo, ku munsi wa kabiri, ku munsi wa gatatu, wambaza ngo byari biri he? Byari biri mu bitekerezo by'Imana. Aho yabikuye yabiremesheje ububasha bwayo. Ijambo ryayo rihindura ibintu. Haleluya. Ijambo Imana ivuze ribasha guhindura ibintu, rigahindura ubuzima, rigahindura imitekerereze, rigahindura icyerekezo, rigahindura. Ijambo ry'Imana. Imana ivuze ibivuze, kandi mu bumana bwayo harimo ubushobozi. Ikintu cyose kibasha kwideporowinga mu mwanya wacyo, iyi Imana ivuze. Haleluya. Twasomye andi magambo muri Matayo, ni igihe Yesu yari ari kumwe n'abigishwa barimo bagenda mu nyanja asinziriye. Bamwe bavuga ko atari asinziriye, ariko yari asinziriye ku mpamvu y'uko yari yambaye umubiri yarananiwe. Yari asinziriye rero kuko yarasinziraga, yarababaraga, yagiraga amarangamutima, yarishimaga, yarababaraga, yarasekaga, yararyaga, yaranywaga, yarasinziraga. Yarasinziriye rero, yaravuye mu kazi gakomeye katamworoheye, ariko kari kamaze kugenda neza, yaramaze kugabura abantu 5,000, yiriwe abwiriza umunsi wose, asaba abigishwa ko bambuka mu nyanja bakomokera ahandi. Ngo bageze mu bwato arasinzira, baterwa n'umuyaga mwinshi, inyanja ngo izamo ibibazo. Abantu bazi ibibazo bijya biba mu mazi, inyanja izamo ibibazo ngo yarasinziriye. Ibiri tubwira ko abigishwa be babanje kugerageza ibyo bashoboye. Niko tubaho ibintu byose. Turabanza tukirwariza. Iyo ukirwariza Imana ntabwo ikwiyereka. Iyo ukiri mu buzima bwo kwirwariza, bati nzirwariza, nzirwariza, mfite abantu, mfite inshuti, mfite imiryango, mfite abahanga bashoboye ibi, abantu bizi ibi ngibi, nzabageraho, bazamfasha kubona ibi. Nuko nguko twebwe kamere muntu imeze. Ariko
bigera ku rwego ibyo bagerageje byose byanze. Ashaka kuvugana nawe wagerageje ibintu byose bikaba byanze ubuka umeze nk'uyamanitse. Ndagutangariza ko ugeze neza mu mwuzuro wo gukora kw'Imana, uko n'ubundi imbaraga zacu zinaniwe nibwo iz'Imana ziba zigiye kugaragara. Aho tunaniriwe n'Imana ibigiye kwigaragariza ngo baramukangura. Njya ntekereza ko batamukanguye nk'abamutekerezamo ko yaza gukora ibyo hari icyo yakora, ahubwo njya nibwira mu mutima wanjye ko hari bamukanguye nk'abamubwira bati kanguka tutaza kuroha musinziriye, hanyuma wiyeranje utaza gupfa nabi. Ngo akangutse, haleluya, ngo abwira inyanja ngo niceceke, n'umuraba ngo biraceceka biratuza. Bibiliya iratubwiye ngo abari bari kumwe nabo nawe barumirwa baratangara baravuga ngo uyu ni muntu ki? None se n'inyanja n'imiraba nabyo biramwumvira? Igisubizo ni ye, biramwumvira nyine, kuko n'umuremyi wabyo. N'umuremyi wabyo, ibintu byose bibasha kumwumvira, ibintu byose bibasha gutega amatwi bikumva ijwi rye yavuze. Haleluya. Barumirwa, barumirwa baratangara. Ndagutangariza iki muri uyu mwanya? Hari ibintu Imana igiye gukora ku buzima bwawe ku buryo uzumirwa ugatangara ukavuga ngo none se koko n'ibi nabyo byashoboka? Byashoboka se ko nanjye nakikira nkabyara, nabyara nkakikira ngaheka? Kw'abaganga n'ibimenyetso mfite byampakaniye, byashoboka se ko mu myaka maze ntafite akazi nanjye nagira ahantu nkora? Byashoboka se ko nanjye wagerageje byose ngo ndebe ko nabona icumbi ry'umuryango nanjye nabona aho nta? Byashoboka se ko amadeni mfite angana atya Imana yayishyura? Byashoboka se ko uburwayi mfite bwakira? Byashoboka se k'uru rugo rwazamwe amahoro nanjye nkatekana? Donc Imana igiye gukora ibizagutera gutangara no kumirwa. Ni ibintu bibiri, kumirwa, kumirwa no gutangara. Haleluya. Imana igikora bene ibyo, ishobora gutinda ariko igikora bene ibyo, ugatangara ukumirwa. Kubera iki? Kubera ko ibintu byose Imana irabitegeka. Haleluya. Imana irabitegeka bikumva, Imana ibasha kubitegeka bikumva. Imana ishimwe cyane, Imana ihimbazwe. Uyu mwanya ndagira ngo usubirane ibyiringiro ahantu uri, usubirane ibyiringiro, ukomere. Imana yawe ni Imana ishobora byose, kandi ndagira ngo umenye ko ari iyawe. Hari igihe n'abantu tubaho mu buzima bwo kumva ko ari iy'abandi, ukumva ko ari abarunaka, barunaka bavugana nayo, yewe rimwe na rimwe nabo bagashaka kwigira ibitangaza. Umuntu akaza yigira igitangaza yumva ko ubwo yavuganye nayo ari bukaze, ariko ni Imana yacu twese. Niko Yesu yigisha abigishwa be ngo nimusenga mwe muvuga ngo Data wa twese wa mu ijuru. Ni Imana yawe, nubwo ubona hari ahantu wisanze, hari ubuzima urimo, uracyari mu buzima bugoye, uracyari mu buraya, uracyari mu businzi, uracyari mu bijyaha, ariko nawe ni yawe. Navuga ngo uri umwana mu rugo ariko udafite imyifatire myiza, utagenda neza nk'uko Imana ishaka, ariko nawe uri umwana wayo. Nawe rero byashoboka, byashoboka ko ibyo biyobyabwenge wabireka, byashoboka ko watangara nawe ubaye umuntu muzima, watangara nawe ubwo buraya ubonye warabuvuyemo, watangara. Imana yabikora ukumirwa. N'abazajya bumva ibyawe n'ubuzima wanyuzemo bakajya bango none se nawe se na runaka se nawe yarakijijwe? Bwa buraya yaraburetse, bwa businzi yaraburetse, kurwana yarabiretse,
gutera za gatare na yarabiretse kunywa ibiyobyabwenge yabivuyemo ibyo byashoboka kuko ubuzima bwa bumubiganza by'Imana nawe Imana yakugirira neza narinje kukubwira ngo Imana yahindura ubuzima yahamagara buri kintu cyose kigakunda kikitaba haleluya ngo ihamagara inyenyeri zikitaba ihamagara buri kintu cyose mu mwanya wacyo mwibuke mu gihugu cya Egiputa uburyo Imana yakoresheje ibikeri ninda Imana na waruzaho izo nda zidepye tabuzaho zakoreye imyitozo tabuzaho ibikeri byakoreye ikosi ariko byaraje bizengereza Egiputa buri kintu cyose gifite amatwi yo kumva Imana iryo jambo ritahane uryumve rigume ku buzima bwawe buri kintu cyose gifite amatwi ya kumva Imana ivuze ndagira ngo uyu mwanya ngusengera Imana ndashaka kugusengera wowe wabonaga uri ahantu ibintu byayobeye hari ibyifuzo washyize imbere y'Imana uri kubona bitari gusubizwa nakubwiye ngo uburi munsi wose wari ufite ibyawo umunsi wose ufite ibyawo Imana igira uko itwara ibintu byayo igira uko itwara ibintu byayo hari amakosa abiri tujya dukora iyo dusenga nifuza kukubwira kosa rya mbere ni ugusenga ubwira Imana igihe ntarengwa idakwiye kurenza itakugiriye neza ntabwo iryo ngibyo ari byo Imana ikorera mu gihe cyayo ikosa rya kabiri ni ugusenga urangira Imana aho yanyura ngo ikugereho igutabare nta muntu ujya urangira Imana inzira kuko igira nyinshi yanyuramo Imana izaca aho utazi izaca aho udatekereza izaca utibwira izaca kutibwira ihindura amateka y'ubuzima bwawe ndashaka kugusengera rero kugira ngo ijambo ry'Imana igume mu buzima bwawe ikomerere muri wowe kandi ndaguhanuriye ugiye kubona ineza y'Imana vuba utangare wumirwe Imana igiye guhamagara ibyo wabonaga byanze bikunde mu izina rya Yesu Mana mu izina rya Yesu ndagushimiye kubw'uyu mwanya mwiza w'ijambo ryawe sengeye umuntu wese uryumvise aho ari hose uwo ari we wese afite ibintu yayobewe afite ibintu yibaza afite ibintu yibwira yibaza amaherezo yabyo yibaza igihe cyabyo yibaza inzira zabyo ajya yumva ahari ari ahantu atabona kurengerwa n'Imana ariko ndamusengeye kugira ngo akomere kandi umwitamurwe umwiyereke ukoresha itegeko ryawe ku buzima bwe uyu mubyeyi wabuze washatse ashaka kubyara akaba yarabuze urubyaro uyu mugore wabuze urubyaro uyu mubyeyi ubuze amahoro mu rugo rwe uyu mushomeri ufite ikibazo cyo kumaze imyaka myinshi atabona akazi uyu muntu ufite ibibazo bimurenze tutabasha kurondora nahure no gukora kwawe atungurwe yumirwe atangare avuge ngo none se ibi nabyo birashoboka.